ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe bino bintu ntitujya tubyibuka turi mu muhanda igihe tugenda n'amaguru ntabwo iriya myuka mibi izongera kuza ngo itwangize nk'uko yatwangizaga tutarabimenya kandi iki ni ikintu nshunze kenshi murabona kuri iyi binyabiziga bipfupfunura biriya byotsi byabyo biriya bintu biratwangiza cyane ntabwo byatwangiza ako kanya ngo duhite tubibona ingaruka zabyo ariko gake gake bigenda bitwica iyo uri kugenda mu muhanda n'amaguru uri mu murongo umanuka uragerageza imanuka imodoka zaba ziri kumanuka nawe ukagenda mu uwo murongo umanuka kuko ibiriya byotsi bisigara inyuma y'ikinyabiziga nubwo ngo ikinyabiziga kiragenda imyotsi igasigara inyuma iyo zimanuka wowe uzamuka mu iyo linye ya myuka yose uhita uyihumeka kuko yakabaye ariko iyo imodoka zimanuka cyangwa se n'ibindi binyabiziga nawe ukagenda mu iyo linye imanuka muri kujya munoza mu cyerekezo kimwe imyuka isigara inyuma niyo wahumeka wahumeka duke cyane muzabicunge cyangwa se muzanabigerageze muzabibona hanyuma zaba zizamuka nabwo ukazamuka nyine nawe ukagenda muri linye izamuka ntumanuke ni ukuvuga ngo iyo ukoze ikiri contraire imyuka byanze bikunze yose kujyamo niba ziri kuzamuka uri kumanuka ibyuka zibisiga inyuma noneho kubera kugenda ubisanga yose yose ihita kwinjira mugasanga nta ntago ari byiza tujye twibuka niba hari linye ebyiri byanze bikunze buri muhanda ugira linye ebyiri izamuka n'imanuka niba ari imanuka tumanukane n'izimanuka niba ari izizamuka tuzamukane n'izimanuka birafasha cyane kuko biriya byuka byangiza imyanya y'ubuhumekero kandi ni ibintu bitwica gake gake bitatwica ako kanya mwakoze kubana nanjye imana ibarinde